Mama mia, mama mia! Iki nicyo twari dutegereje, ni uko byagombaga kurangira. Hari umuntu washyize muri comment aravuga ngo burya mujye mutinya abantu bahora bacecetse, ba bakoboyi bahora baturamiye, mujye mubagendera kure. Kandi sinzi ukuntu twageze aho tukajya twubahuka abantu bahora bacecetse. Murabyibuka kera turi muri primaire tunakora rwose, ubu ibyana byabaga bicecetse, twabitinyaga, kuko ntabwo waba uzi ikintu kirimo kugutegurira, ntabwo uzi impamvu gituma yirwa rwara ruceceka. Ni gute abandi birirwa bikomanga mu gatuza, cyane nacyo kikabihora, kikajya kiceceka, kikituriza? Ibyana twarabitinyaga, kuko bavuga bati: "U Rwanda ruba rubitse ibiki?" N'ubusanzwe mu buzima tuba tugomba gutinya abantu baracecetse, kuko rimwe na rimwe igihe baba bacecetse, kuko baba bazi ko baramutse bavuze bakoza trouble, atari mu buryo bubi, ahubwo bakoza trouble kuri ba bandi bahora bikomanga mu gatuza ngo nibo badanje. Reba ibintu King James, reba ibintu Meddy. Ubwo bitewe n'ibintu King James yarakoze, bamwe batangiye gusakuza ati: "Mwuka byarama King James ko kubisa ibintu bimeze gutya 2 nights, amajoro 2, man." Bwa mbere mu mateka ntibyigeze bibaho. Baravuga ati: "Umuntu wabigerageza wenyine." Kuki bahise batekereza Meddy? Benshi nibo bavuze ati: "Niwe muntu wenyine wabigeragezaga kubita akuzuza arena inshuro ebyiri." We na Meddy, nako we na King James bahuriye kuki, uretse ko ari abahanzi bakoze cyane, bafite catalogue zikomeye cyane, banakunzwe? Abasenzi ntibajya bavuga, bahora bacecetse. Hari impamvu umuntu agenda akicecekera, akabihorera, akituriza, kuko mu ishyamba burya wa mugani nta ntare ishobora kuvuga ati ngo ni njyewe, ngo muntinye mu ishyamba. Wa mugani ibi bintu bitekerejeho niko bimeze. Ntibibaho ko inyamaswa cyangwa se n'ibizika ifite power yagenda ikajya kubwira izindi zisigaye ngo: "Ni muntinye, ni muntinye, muntinye, muntinye." Intare ntibyuka ngo igende ijye kwiraha mu mihari, ikubite ifate impongo, ikubite hasi, ifate ikikubite imbwebwe nivuga bajugunye muri gereza, kugira ngo yerekane iki? Ko ari intare? Wapi, intare iragenda ikaryama hariya. Inyamaswa zose zanakumva, zakumva, zabwirwa yuko intare iryamye muri kiriya gihuru, nta nubwo zahegera, ntizishobora. King James yongeye agaragaza yuko mujye mutinya ibyana biba bituje, man. Umuntu natuza akicecekera King. Ariko n'ubundi twe tubizi ko yabikora, ariko ibi ngibi birarenze. Ibaze kuzuza arena amajoro 2 akurikiranye, man. Noneho performance yari yaduhaye n'ibindi bitabaho. Oya, njye nabitekerejeho rwose, nditegeza neza, ndavuga ati igihe kirageze umuntu agarura ubwenge muri bino bintu. Ibi bintu byabuze mu bwenge. Icyubahiro King James aragifite, kuko yihesheje agaciro. Ntiwamusanga muri bya bintu byose ubona byacitse, byageze gute. Ari umutungo, ari amafaranga, arayafite. Nta muntu n'umwe wamukurikira. Ntiwamusanga hanze ngo arimo arashaka amadrama n'ibiki byose, ibintu bidashinga. Ntiwamwumva ngo ari kumwe yaraserera n'umukobwa runaka, cyangwa se ngo arinda yamushinja ibintu runaka. Ntiyereka, reka, ntibibaho. Tujye mu muziki rero. Mwiboneye biriya bikuta byaheraga hejuru muri arena, kuri ceiling, bikamanuka kuri floor, biriho indirimbo zose yagiye akora, bro. Noneho nakoze zoom, ndasoma. Noneho icyantunguye nuko nasanze izo ndirimbo zose nta n'imwe isa n'indi. King James, sinzi.